Igihe kimwe umuntu wari inshuti ya Socrate yagiye kumubwira ibintu yari yamwumviseho, nuko agitangira kumubwira ngo numvise bavuga bla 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 ibi nibi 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 kanaka yavuze ibi nibi nibi nibi. Socrate aramubwira ati rekeraho ngaho, mbere yuko ubimbwira ndabanza ngo ukoreshe isuzuma rigizwe n'ibice bitatu ubundi ubone umbwire. Nuko aratangira ati, icya mbere, ukuri ni ryo suzuma rya mbere. Uzi neza udashidikanya ko ibyo wabwiwe ko bamvuzeho ari ukuri koko? Uwabikubwiye atabeshya? Nuko undi ati, nyine nanjye nibyo nabwiwe ariko bishobora kuba ari byo ntawamenya. Socrate arakomeza ati, isuzuma rya kabiri, ubwiza, ibyo bintu ushatse kumbwira bamvuzeho ni byiza? Ni ibintu bizima bamvuzeho cyangwa ni bibi? Undi nawe ati, reka ni bibi byanambabaje nk'umuntu w'inshuti yawe rwose, njye buya babimvugaho nari no guserera nabo. Socrate arakomeza ati, icya gatatu, akamaro, ukurikije ibyo bintu uko bimeze urumva n'imyumva hari akamaro biza kungirira? Urumva hari inyungu nza kubikuramo? Undi nawe aratekereza ati, oya rwose nta mumaro. Nuko Socrate ati, urashaka kumbwira ibintu navuzweho utazi neza niba wabikubwiye bihagazeho? Icya kabiri, urashaka kumbwira ibintu uzi neza ko atari byiza? Icya gatatu, uzi neza ko nubimbwira nta mumaro biza kungirira? None ubwo urumva ni ngombwa kubimbwira? Byigumanire. Isomo ririmo burya umuntu naza kukubwira amabwire adafite epfo na ruguru jya umwima amatwi, kuko akenshi naba yabihagazeho ngo amenye neza ukuri kwabyo. Ikindi, bishobora kuba ari ibintu bibi atari ibintu byiza kandi nta n'umumaro biza kukugirira. Jya umubwira byigumanire. Kandi burya rega uzakubwira ngo kanaka yambwiye bino na biriya na biriya na biriya, nawe yahuye na mugenzi wawe amubwira ibindi wagiye umubwira akagenda kuvuga nawe ku rundi ruhande, ujye umubwira byigumanire. Uzanye amabwire, ujye umubwira yigumanire. Nawe ujye umubwira byigumanire. Kora subscribe kuri Dash Dash TV.